Yes, it's the time of the time in the time. Reka nizere ko umeze neza aho dukurikiye uri mu bice bitandukanye, ya uri mu gihugu ndetse uri no hanze. Reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza ariko by'umwihariko. Reka mboneho no kukwifuriza gukomeza kugira impera z'uyu mwaka tugiye kusoza, dore ko habura amasaha makeya ngo twinjire muri 2022. Reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza kandi ubane natwe n'iby'agaciro, ariko by'umwihariko reka nkushimire wowe wamaze gukanda subscribe kuri iyi channel yacu, ukaba waratweretse yuko tubana umunsi ku wundi, natwe turagushimira cyane. Ariko nawe utarakanda subscribe, iki nicyo gihe niba ubona subscribe bikiri mu ijambo risa nk'umutuku, kandaho kugira ngo turusheho kubana umunsi ku wundi, ndetse kora like, manuka muri comment utwandikire kugira ngo tumenye byinshi tugomba kujya tukugezaho. Nge nitwa umuyange tatayi na nge tubana mu biganiro bitandukanye n'ubundi bigenda bitambuka hano ku Muyange TV umunsi ku wundi. Ntago tujya kure y'imyidagaduro, ntago tujya kure ya showbiz, ntago tujya kure ya entertainment. Nibyo biganiro twahisemo kujya tubagezaho umunsi ku wundi. Niyo mpamvu uyu munsi tugiye kugaruka ku nkuru navuga ko ari yakababaro cyangwa se iteye agahinda kenshi ku bakunzi b'imyidagaduro, ku bakunzi ba showbiz, ariko by'umwihariko ku bakunzi ba YAGO TV show cyangwa se ku bakunzi b'uyu mugabo nyarwaya Innocent uzwi nka YAGO Furiri nk'uko agenda abyita ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. N'umwe mu bagabo navuga ko bahirimbana cyangwa se bahirimbaniye kuva na kera gushyira itafari ku muziki nyarwanda, dore ko n'ibiganiro byinshi akora biba bigaruka mu guteza imbere umuziki nyarwanda, bigaruka mu kunga abahanzi, mu gushyira hamwe abahanzi kugira ngo barusheho gukora ibintu binini. Ariko nta watinya kuvuga ko nanone iki kiganiro impamvu tugikoze atari ukugira ngo tumutake ibirwi bye, ahubwo no kugira ngo tuze kugaruka ku nkuru y'akababaro iri kumuvugwaho nyarwaya Innocent. Rero mu magambo make ya wenda tugiye kuvuga kuri background ye, n'umwe mu bagabo bakunda kubona abantu bishimye, n'umwe mu bantu bakunda kubona abantu baseka, ariko by'umwihariko ariwe wabigizemo uruhare. Ngira ngo si mu muziki n'ingero zigenda ziboneka, twavuga nk'abagabo batatu bimusanze ni Peter, Paul ndetse na Andrea. Ni bamwe mu bagabo navuga ko uyu mugabo YAGO yagize uruhare kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza cyangwa se kugira ngo berekane akanyamuneza. Nta wabishidikanyaho, ngira ngo abantu mubikurikira mwagiye mubibona umunsi ku wundi YAGO agerageza gufasha abo bagabo. Ndetse saba gusa umukobwa witwa Gihozo nawe cyangwa se Smart Girl nk'uko yiyita, ntago yatinya kuvuga ko yagwaya Innocent cyangwa se YAGO nawe ari umwe mu bantu bagerageza kumufasha kugira ngo ubuzima bwe bugende neza nk'uko nawe abyigarukiraho. Ngira ngo kuri ubu ngubu uwo twavuga wari ugezweho mu bantu bari bari gufashwa na YAGO cyane cyane ni umugabo wamamaye nk'inyogoye, dore ko nawe ari imwe mu bari kubica mu biganiro bitandukanye. Nta watinya kuvuga ko rero uyu mugabo nawe YAGO kuba ari guseka YAGO yabigizemo uruhare rukomeye cyane. Ni umugabo rero YAGO twavuga ko agenda afasha abantu mu ngeri zitandukanye, ndetse ariko by'umwihariko akibanda kuri ba bandi batagira kivugira, batagira ubavugira. Ni byinshi cyane ndetse ni benshi cyane YAGO yagiye afasha guhindurira ubuzima, ariko aka kanya ntago twabarondora ngo tuze kubarangiza, gira ngo abenshi murabizi. Ariko reka tugaruke ku nkuru itari nziza iri kuvugwa kuri uyu mugabo YAGO Furiri. Ni mu ijoro ryakeye aho yaje kubatangaza abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze zose, atangaza interuro y'amagambo magufi navuga ko atari maremare cyane, ariko nanone yumvikana kandi yumvikanisha ubutumwa yashakaga gutambutsa. Yagize ati "Ubushize byarabaye ndaceceka, ariko igihe kirageze ngo abakunzi ba YAGO TV show mumenye ukuri. Guhera ubu ngubu YAGO TV show ibaye ivuyeho kugeza igihe nanjye ntazi. Ibi ngibi bitewe n'umwe mu bantu bashaka ko duhagarika uyu murimo ku bw'inyungu ze, ariko natwe tutaramenya. Gusa umuntu uri gukora ibi Imana imuhe umugisha." Ayo namwe mu magambo rero uyu mugabo yaje kuba yandika ku mbuga nkoranyambaga ze, nk'uko yatangiye abivuga ati "Ubushize byarabaye ndaceceka, hari hashize iminsi mikeya nabwo amaze icyumweru adakora, abantu bibaza aho yaba aherereye, abantu bibaza aho yaba yaragiye, ariko urumva ko koko
nk'uko yavuze ati ubushize byarabaye ndaceceka ariko uyu munsi ndagira ngo mvuge ukuri cyangwa se ntangaze ukuri kuriho nuko byigeze kuba akabiceceka ariko akababona ko byongeye kuba nyuma yo kwandika aya magambo ye rero ku mbuga nkoranyambaga ze comment zabaye nyinshi cyane abantu baba benshi bamubaza icyabaye abandi bamubwira kwihangana abandi bamusaba kudacika intege hashize amasaha makeya agera mu munani yaje kuba yongera kwandika indi baruwa agira ati ntimugire ikibazo nabonye comment zanyu nyinshi ariko sinshobora gucika intege na rimwe ibi biri kuba ni umuntu natwe tutaramenya ushaka ko duhagarika uyu murimo ariko Imana ni isumba byose ngira ngo rero nkuko yaherekeje aya magambo yakomejeho anavuga ati nihanganishije abakunzi ba YAGO TV show ariko by'umwihariko yihanganisha abantu bakoranye ikiganiro ku munsi w'ejo dore ko nyine cyari kiri busohoke ariko ibyo biganiro yari yakoze tukaba tuzongera kubibona ubwo azongera kuba yakomorerwa cyangwa se yahabwa uruhushya rwo kuba yakongera gukora ngira ngo abanyarwanda niko duteye abenshi murabizi iyo umuntu atera imbere isaha ku isaha ukutera imbere ni nako abanzi bawe biyongera ukutera imbere niko abanzi bawe biyongera nkayago nk'umwe mu bantu bakunda gufasha abantu benshi bakunda guhora bisekera iyi nkuru ikigera hanze abantu bacitse ururondogoro batangira kumupostinga hirya no hino bamubwira gukomera bamusaba gukomera bamusabira imigisha ku Mana ariko reka twizere ko koko nkuko nawe yagiye abigarukaho Imana ko ari isumba byose reka twizere ko iki kibazo cyangwa se kiri buze kuza gukemuka mu magambo rero makeya yaje kuba yagenda yandikana none asa nk'aca amarenga naho yagiye agira ati umuntu watureze cyangwa se umuntu uri kutugendaho ni umuntu uvuga ko mu biganiro byacu dukora tumugaruramo tumutuka mu biganiro byacu tariko n'ukuri kandi si ukuri sorry kandi aribeshya ahangaho wakwibaza ati se ninde muntu mu bantu bakore ibiganiro kuri channel ya YAGO TV show ushobora kwibaza ko ari abantu benshi cyane twagiye tubona amabifu agiye atandukanye agenda sirikira ku ma YouTube channel ariko ushobora kwibaza ngo ninde waba uri kumugenda ho dore ko nawe yirinze kuba yamuvuga yavuze ko nawe atamuzi ariko wenda ashobora kuba atamuzi cyangwa se kimwe nuko ashobora kuba muzi buriya si byiza ko ukuri kose umuntu agushyira hanze mu gihe nta bimenyetso bifatika abona ariko wenda nawe ukurikira imyidagaduro nawe ukurikira showbiz wagiye ubona abantu benshi yagiye atumira cyangwa se bagiye baca kuri channel ye ushobora kuba wagira uwukeka byanga bikunda ariko ukuri kuratinda ntiguhera reka twizere ko isaha n'isaha ukuri kuzamenyekana ariko ubundi uyu muntu akora ntiyashobora gutana n'abanzi ntashobora gutana n'abamuca intege icyo ngicyo cyo ni ikintu umuntu wese yagakwiye kubazi umunsi ku wundi igihe ibyo ukora ushyiramo imbaraga ndetse ukabona bigenda neza abo muhanganye byanga bikunda uretse n'abo muhanganye ntushobora kubura abantu benshi bakwishimira kimwe n'uko udashobora kubura abaguca intege cyangwa se abakugendaho ni ko isi iteye ariko nanone tuba tugomba gukora cyane kandi tukarushaho guharanira gutera imbere nk'uko rero uyu mugabo byamubayeho ni nk'uko n'undi ejo byamubaho ariko se birakwiye ko twaka giza amashyari kandi buri muntu wese yagakwiye guhigira ukwe ese wenda nkawe ukurikira imyidagaduro ukurikira showbiz ushobora kutwandikira muri comment birakwiye ko imyidagaduro tuyizana mama beef bigezaho umuntu ashobora kuvuza mugenzi we birakwiye ko iyi myidagaduro tuyizana mo beef ku buryo umuntu ashobora kugerageza kuzimya umuntu ataranamuzanye ese ubona ibi ngibi ari byo bizadufasha kubaka ibintu byacu bikagera kure cyangwa se ahubwo bizadusubiza inyuma ngira ngo aya magambo nuko mbanya avuga gucya uyu mugabo nyagwaya innocent cyangwa se yago nkuko yagiye aca marenga n'ubundi mu biganiro bitandukanye yagiye akora yaba ibiganiro akora kuri Instagram ari live aganira n'abantu yaba n'ibindi ndetse agenda atangaza ku mbuga nkoranyambaga ze hari ubwo yigeze gukora ikiganiro ari live kuri Instagram ye aza gutangaza ibintu byinshi bitandukanye aho yaje kuba yatangaza ko hari abantu benshi bamugendaho bashaka kumusubiza inyuma ariko babuze inzira babinyuzamo ubwo yavugaga ko bigeze kugerageza gushaka kumushukisha cyangwa se kumutega inzoga bikabananira
bashaka kumutega itabi birabananira, ndetse bagera naho bashaka kumutega abakobwa cyangwa se abagore ariko nabwo birabananira. Agira ati imitego yose mu ntega ndi kumwe n'umuremyi abasha kuyinyambutsa, none urumva ko ibyo bya mbere byarabaye birabananira, none bageza aho bagerageza kumuhagarika, ariko buriya umunyarwanda ni wavuze ngo akati kateretswe n'Imana ntigahungabanywa cyangwa se ntigahungabanywa n'umuyaga. Reka twizere ko imitego yose watega umuntu nta cyaruta umugambi w'Imana, kandi cy'Imana yavuze ku muntu nicyo kiba ari kinini kurusha ibyo umwana w'umuntu ashobora kumuvugaho. Reka tubwire Yago ngo komera, reka tubwire abafana ba Yago TV show tubabwire ngo mukomere, ho kuko buriya icy'Imana yavuze nicyo kiba ari gikuru kurusha ibindi byose. Nibyo ngibyo rero wabasha kubumenye kwihagarara cyangwa se kuba Yago TV show yabayivuyeho. Ibindi byose andi makuru yose azagenda amenyekana kubijyanye n'iyi nkuru n'ubundi zakurikira hano ku Muyange TV. Reka dusoreza ahangaha, nagushimire wowe tubanye muri iki kiganiro, kubwire ngo komeza ubane natwe umunsi kundi, ariko ntago nahwema kukwibutsa kukanda subscribe na none gukora share, kumanuka muri comment ukatwandikira ibiganiro byacu bikarushaho kugera kure cyane. Reka nkubwire ngo komeza ugire ibihe byiza. Nitwa Umuyange.